Akaririmbo gasobanuye ni ak'urukundo rw'Imana. Ati: "Uri umwami ku isi hose, nta n'umwe watanga icyizere ku isi." Ati: "Muri buri kimwe dukora ndetse n'ururimi nirusingize ishimwe ry'umwana wawe." Oh. Ati: "Kuva mu misozi, mu nyanja, imitima yacu irabohotse." Ati: "Buri jwi ndetse ni amashimwe gusa." Oh. Ati: "Buri gihe tugomba kuguhimbaza." Ati: "Mwami nyir'igihugu, tuguhaye ishimwe kubw'urukundo rwawe rutagira akagero." Oh, Mwami nyir'ishimwe, tubaye umwe. Ati: "Ibiganza byacu birakuziye Mwami, biri kuguhimbaza." Oh, Peace Entertainment present. Ati: "Udufite ku isi mu biganza byawe." Ati: "Mwami, tuyobore ku bw'amategeko yawe, tugendere ku mategeko yawe." Ati: "Ku butaka ndetse no mu izina ryawe rirabagirana, duhereze imitima itunganye." Ati: "Kuva mu mijyi ndetse no mu bibaya." Ati: "Habwa ishimwe ndetse n'icyubahiro mu nyanja no mu mvura, imitima yacu irahamagara izina ryawe." Ati: "Uri umutabazi, uri umutabazi." Ati: "Nyir'igihugu, nyir'icyubahiro, tuguhaye ishimwe, urukundo rwawe ntirugira akagero, urukundo rwawe ruratangaje." Ati: "Mu bami b'igihugu ni weho mwami wenyine." Ati: "Ntabwo wadusiga mu biganza byawe, nyir'ubwami bugari." Oh. This Entertainment present amashimwe akwiriye wowe Mwami. Ati: "Kubabarira kose turabigushimiye Mwami, ishimwe ni iryawe. Ijuru n'isi byose, ikamba ni iryawe." Ati: "Mwami nyir'igihugu, turi abawe." Ati: "Mwami nyir'igihugu, tuguhaye ishimwe, urukundo rwawe ntirurondoreka." Ati: "Ukuri kwawe guhoraho." Ati: "Ibihugu byose cyangwa ubwami bwo ku isi yose ni wowe ubuyoboye." Ati: "Ntabwo wadusiga mu biganza byawe, ntabwo waturekura, kuko ubwami bwose ni ubwawe." Oh.